Welcome Pro atunganya amashusho akanafotora mu birori bitandukanye. Dukora live streaming y'ibirori byanyu, dufasha abahanzi mu kubakorera amashusho y'indirimbo zabo. Uramutse ukeneye zimwe muri izi serivisi dutanga, wahamagara kuri 0787101200. Rya umwana musaza. Arose wa mugabo, wajya ureka kuba igisambo? Ubu ngubu tutuzi umpaye, urabona kuko hari aho twankoroza uko ngereranyije nk'inkoko. Akira nkongere. Ariko ibi ni ikira, ariko wajya utanga ibyuzuye. Arewe, urashaka amazi yuzuye ariko ukikingiza igice. Ngo? Ni uvuga yuko utazafata urukingo rushimangira ngo wikingije byuzuye. None? None nyine menya yuko iyo udafashe doze zagenwe ku gihe cyagenwe. Geso kankomereye mbega, uretse kuba mwamfasha mukanyingengera Imana, mfite akageso k'ubusambanyi. Niko. N'ubuhehesi. Ni ukonesha mu bakirisitu. Rwose buriya iyo ndebye muri korari, nkareba muri korari, nkareba bariya bakobwa, bariya bamabuno, bariya bakobwa b'ibiyobe, bariya barimo bahimbaza, burya njyewe ntabwo mba rwose mba nafashijwe nk'abandi, ahubwo njyewe mba ndeba nkareba. Uri ikijumba cyangwa ikirayi, kirakunize, kirakunize, ukupise hano mu gatuza, wapi, cyanze kumanuka, utangiye gukanura amaso. Reba, muzana amazi, muzana amazi, amazi ntayo. Bana bagiye kuvoma, ntibari baza, ariko hano hari igirasi yuzuye Mützig hano, uhita uyisekura, uhita uyisekura, ibiryo bikamanuka. Urumva icyo gihe iyo Mützig iremewe. Ibiryo byamara kumanuka ukarekera, ariko ntabwo wongera kunywa. Munyi biteze niko karoruka ukoresha iyi kamera. Iyo ufotoye umuntu n'umusirikare, wareba mugasanga harimo umutwe w'inkende, biba byagenze gute? Bivuze? Uretse gato, weruke muri parike nari nyize, ubwo navuze nise uyu mwafanda arihinduranya, nayize nasinze ni ukuri. Yewe, uko nitwa? Mwitwa bande? Nitwa Sipiranse ya Nyirangondo. Abana bakiri bato b'abakobwa baterwa inda bakiri batoya, batarageza ku myaka 18, iki kibazo cyo ukibona ute? Giterwa n'iki? Ntibakora ibyabo. Hari uwo ntunze se? Hari uwo ntunze? Igihe bafite ubushyuhe se wababwira ngo ntibagumaho bakakwemerera? Bariya bakobwa Abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore. You marry me? I thought I have a boyfriend now. No, it's true. It's true. Please, abeg, just wait, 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 wait. May I get am? Exactly. I will push you. Get down here. You can't get down. I will push you down. Will you get down? Just calm down. I will marry you. You will marry me. Just see. How do Umugore munini usobanutse, vraiment ufite n'agasura, aka gasura ngakesha Imana. Nagiraga amabinga atendera, ariko urabona ko Yesu niba ari ponceuse yazanye. Umugabo ntabwo ushuka nk'ibi bisaza bisigaye bishuka abana. Uhita utekereza ko Eva yashutse Adamu, uhita uvuga si umuzehe aranshuka ate? Kandi njye nakabaye ahubwo mushuka. Nakabaye mushuka aho kugira ngo antere iyo nda n'ibiki, negukanire yataje ye, ahita ava muri Edeni. Urumva iyo strategy izabafasha kugira ngo mumenye uburyo. Thank you. Yes, I came from Americation. I want kubaha accusation. Because accusation ko gucukura amabuye, amabuyeshoni. Thank you. Ubwo akazi kacu ko gucukura amabuyeshoni hose muyahigahigeshoni, aho muzahabona hose eshoni, muyazana eshoni kuri kampani yacu eshoni. Ariko barambwira ngo igihe cyo kuhaba ntikiragera, asubira ku isi. Kuza birananira, kubihakana biremera, ariko birangira bambwiye ngo ntawe uhakana asubira iyo igihe ntikiragera. Hari indi minsi nagiye mbaho nanone nkarwara nkaremba, nkahumiriza ntindagiye we, najya kumva nkumva kuka karagarutse, mpita mpimba indirimbo ivuga ngo n'ubundi niyo yayo. Avec Bertrand Ngendakuriyo. Alo? Chéri, bimeze bite? Fresh. Bimeze bon. Wane. Ese ko udaheruka kunyereza amafaranga koko, uyobewe ko ubwiza bw'umuhungu ari amafaranga? Amafaranga ntayo mfite. Itu wakira yawe. N'ubundi umusore udafite amafaranga akundwa na nyina gusa. Nimba ubwiza bw'umusore ari amafaranga, njye ndi igisogoro, ndi igisogoro, ndi igisabune pe. Dufite bashiki bacu bateye ukuntu araguca afite ikibuno kigera giriya, yakizunguza akizunguza, ukavuga uriya ndajyayo. We uko azunguza cya kibuno niko ari kubya mjinga njo, mjinga njo, mjinga njo, leta pesa zote zenye ulitumikia tazikula zote, leta leta leta, eh? Ananyonga mkundu, unaona anakuita mjinga njo. Ukiwa uko mjinga kweli unapeleka zile pesa kwenye malaya. Kiriya kibuno nukibona kinyonga kandi uzi ko ufite umugore, hita umubara ari kuri tuwarete. Hano ni kuri MTN. Nanje rero mvaga umukiriya wanyu ninje mwitaga mwiza. None nari mbahamagaye, numvaga ari amafaranga abantu bayobyaga ngo bagohereje bakagayobya. Nta kuntu mwabisetinga agayobye rwose mukaja murahita muganyihera gaga. Aho uri hose, ibyo ukora byose ndabigutuye, wishimye cyangwa ubabaye, ubabaye cyangwa wishimye, uryamye cyangwa ucecetse, arigutuye, abakuru n'abato, abagabo n'abato. Aniseti, urwo rurimi uririmbamo wowe urarwumva? Ni uruhe se ubundi? Ni uruhe? Yes, niwe ushaka gutera imbere, kura amaboko mu mifuka, ushishikajwe no gukora, wite ku baguca intege, ukaba ngabo ntibabura. Isi turimo nta mikino, iragukaranga uhagaze nk'uko abakuru babivuga, ubambitse ntabwo akurura, bari bakumye bavuge, nta kitagira iherezo, no. Buri mukobwa wese avuga ngo ngiye nshaka umuhungu uri gentleman uvuga neza, ariko ahura nanjye ruko nkamubwira ati muko hanahiye, ariko nta n'iribi njye. Kumbe njyewe iyo mubwiye ngo hanahiye na nyuma yo gushya, mvuga ati umuntu se nk'iniga wandwanye umeze nabi, hazakomeza hanashye mpaka no mu mago, sibyo? Niko amaniga dukora mana, amaniga turi real, ariko mani buriya buniga bwigira ubwana bwiza, sibyo? Buriya buniga bwigira ubwana bwiza. Na Pifla yarabivuze. Ya, uraba nka Pi, ubona ukuntu aba yimereye. Abarimu bose. Rero ntago mba nkeneye umuntu usakuriza. Ubanza wumve. Genda gake. Mbese wowe gusakuriza abandi nicyo gisubizo? Genda gake uvuge ikibazo ufite. Nese ko wabirana icyo cyo mu kibazo ufite. Waje hano utsinda nk'abandi. Imibare yananiye. Ariko nta ikibazo umva se. Banza wumve nyine. Banza wumve nyine. Nese waje gukora iki? Imibare nakubwiye ko nkwiye kumva umubyeyi ntaza nkabisinyira ko ntazongera gukora imibare. Kwambika abadamu tuzabana impeta ugapfukama. Ugapfukama sha. Yo upfukamiye iryo shyano ry'umugore, ejo azagukura amenyo. Imana ntikura amenyo. Wongeye kubona Rukara uwo nguwo wirirwa wica, wamubwira ngo oya Rukara sisongera kumwirahira kubera yampaye 5 mbikorera ameza ye. Ameza ya ubu ugiye kujya wirahira. Njya ndirahira yagonda agapfusha Rukara.